Bikena ibiganiro bya BTN TV reka twongere tubaha ikaze muri anti coronavirus campaign ni Karera Kayura ndi kumwe na umufasha Fabiola twongeye kubaha ikaze mwe mwese mukurikiye BTN TV muri iki gitondo hanyuma tuzanye amakuru mashya yerekeye iki cyorezo cya coronavirus mbere yuko dutanya n'amakuru mashya anti coronavirus campaign ni iki Yes, anti-coronavirus campaign ni campaign yazanywe na BTN TV aho ihari mu rwego rwo kugira ngo imenyeshe amakuru mashya yerekeye iki cyorezo cya coronavirus twirinde ibihuha no kuvuga ngo ushaka kumenya byinshi birenze kuri iki cyorezo cya coronavirus ukurikira iyi campaign. Yes, ni campaign yo kugira amakuru mashya ariko nanone ni campaign igamije kugira ngo dukangure abanyarwanda duhure dufyireho umuhate wacu nk'itangazo makuru cyangwa se nka BTN TV dutanga umusanzu wacu mu rwego kugira ngo dukumire icyorezo twibukiranye n'abantu twibutse abantu barasabwa iki twibutse nyabona nyabona ni uguhoza twaje kubona ko birasaba guhoza hariyo mpamvu twashyize natwe campaign ihoraho gatatu ku munsi mu gitondo na saa sita ndetse na nimugoroba ngira ngo tudatinze reka ku munsi w'ejo nibwo Minisiteri y'ubuzima Rwanda Health masaha y'isaa tatu n'iminota mikeya nibwo batangaje yuko kuri uyu munsi ku munsi w'ejo nta murwayi wabonetse wanduye coronavirus. Yes, mu minsi ishize buri munsi mu masaha ya nimugoroba twumvaga inkuru y'incamugongo itubwira ko hari abandi bantu banduye iki cyorezo cya coronavirus ariko twishimiye ko umunsi w'ejo ku itariki ya 19 werurwe uyu mwaka turimo nta murwayi wigeze uboneka. Yes, ababyibuka neza ku munsi wo kwa gatatu bwo twatangajwe umuntu wa mbere ku munsi wo ku cyumweru tutangazwa abantu bane baba batanu ku munsi wo kwa mbere tutangazwa abantu babiri babarindwi ku musoko kwa kabiri dutangazwa umuntu umwe w'umunani ku musoko kwa gatatu dutangazwa abandi bantu batatu ba 11 ku musoko ejo kwa kane byarangiye nta murwayi ubonetse wa COVID-19 bituma kuri uyu munsi tugifite abantu 11 banduye ariko amakuru yandi meza nuko barimo baravurwa barimo barakira yego ngira ngo itangazo uyu munsi nta murwayi mushya wa coronavirus wagaragaye bimo byafashwe ibi bikaba byatumye umubare w'abarwayi coronavirus mu Rwanda uguma kuri 11 ariko turacyasabwa gukomeza kwitwarika dukurikiza amabwiriza y'inzego z'ubuzima hibandwa cyane cyane mu gukaraba intoki kwirinda kujyana hateraniye abantu benshi hashyirwaho intera hagati y'abantu byibura metero imwe no kwirinda ingendo zitari ngombwa ibyo ngibyo turaza no kuba tubigarukaho ngira ngo nk'uko uko bimeze gusa ingamba n'ubundi mu Rwanda ziracyafatwa ariko tugaye abantu bashaka gufatirana muri ibi bihe cya mbere twabanje tubona bazamura ibiciro yego ubu ngubu noneho harimo abandi batangiye gukora ibikorwa twabyita nk'ubushukanyi ariko bagendeye bari kwitwaza inondwara ya COVID-19 yego hari abateka mutwe bakomeje gukataza burya ngo inyoni zigira inama n'abahinzi bigira inama rero kuri uyu munsi Ribu yasohoye itangazo kugira ngo mu rwego rwo kwirinda abateka mitwe barimo baragerageza guteka imitwe abantu muri rusange bitwaje iki cyorezo cya coronavirus mbere hari message yigeze gutambuka ivuga uburyo hari abantu bashaka bagenda mu mago bavuga ko baje gutera imiti ishobora gufasha kubura ariko abantu atari nacyo kibagenza kandi bashobora no kuba bakwiba gusa Libi ikaba yamaze gushyira ubutumwa bukangura abaturarwanda kwirinda abateka mitwe bashaka kuwambura ibyabo bitwaje icyozo cya coronavirus itangazo riragira gute itangazo riravuga ngo kugira ngo kwirinda abiyitirira abakozi ba Ribu bagasaba amafaranga imiryango y'abafunzwe bavuga ko arayo kugira ngo bashyirwe ku rutonde rw'abagomba gufungurwa mu rwego rwo gukumira icyorezo cya coronavirus muri za gereza no muri kasho za station za Ribu abantu nta nimpuhe bagira yes icyo ni kimwe ikindi cya kabiri bavuze ngo kwirinda abiyitirira ko bakora mu nzego za Minisiteri y'ubuzima mu itsinda rishinzwe gutera imiti yica coronavirus mu mazu atuwemo bagamije kugira ibyo bibamo ibyo nibyo rero nkubwiye iyo message yarakwirakwiye ngira ngo nkeka ko hari aho byagiye binaba ntabwo itangazo nk'iriza hari aho ntaho bitageragejwe icya gatatu kiravuga ngo kwirinda ababeshya ko hari umuti uvura coronavirus bigatuma abaturage badakurikiza amabwiriza n'ingamba zo kuyirinda zashyizweho na Minisiteri y'ubuzima
ibyo ni bimwe mu bihuha abantu bari kuzana umunsi rero twabonye umupaste nawe uri kugenda abeshya abantu icyakandi cyaje ati kwirinda abagurisha imiti y'imyigano ikoreshwa mu gusukura into cyagamije kwirindwa coronavirus ngira ngo abantu barizi ko ari n'uruganda rwafunzwe rwatanga imiti tuzi ikindi niba ubonye umuntu ukora ibintu nk'ibyo ngibyo hamagara 1-6-6 utange amakuru ku rwego rw'ubugenzacyaha. Yego. Murabyumva rero ko abatekamitwe mwafatiwe ingamba ndetse namwe baturarwanda muri rusange mukomeze mwirinde ikintu icyo ari cyo cyose abo batubuzi kandi nuramuka ugize uhura nawe ube wahamagara inzego z'umutekano zibishinzwe cyangwa kuri ribo ariho 1-6-6 utange amakuru ku buryo bushoboka bwose urugamba twababwiye uko ntabwo ari urw'umuntu umwe n'urugamba rwa twese niyo mpamvu natwe twiyemeje kujya tuzindukira hano mu masaha 6 tukabageraho hanyuma mu masaha y'umugoroba nabwo tukabageraho kugira ngo tube amakuru turabizi ko arimo bari mu rugo kubera ko akazi kahagaritse tubizi ko mudukurikiye ariyo mpamvu tujyageza kubageraho kenshi gashoboka kugira ngo tubahe amakuru kandi tunababwire ibyanyabyo urwo kwinda ibihuha imibare yo kwisejo twavugaga yuko imibare y'abapfa irimo iragenda yiyongera ndetse ntibize kubatangaza burinze bwira abantu bita imana bageze ku 10 niko bya arabigenze yego sitazijoro zakomanze abantu 10,000 bageze yes nkuko ku munsi wejo twari turi kubibabwira imibare y'abapfuye wabonaga ikiri mu 900 ariko tukavuga ngo kubera ukuntu tubona ibintu bifite umuvuduko bushobora kwira 10,000 bigeze byageze ndetse kuri aya masaha ubu ngubu noneho abantu bamaze gupfa bageze no ku 10,048 bamaze ku 10,048 naho abamaze kwandura iyi ndwara harimo 245,000 913 yego abapfa nkuko rubuze ni 10,000 n'abantu 148 inkuru nziza nuko abakira nabo baragenda biyongera 148 335 kugeza ubu ubwo twafataga no makuru ku isaha y'3 ni hafi ni 50 5 nuko imibare yari imeze hanyuma ikindi kintu dushaka kugarukaho turashaka kugaruka iyi ni imibare yo kwise turashaka kureba ibihugu hari ibihugu bibiri bisa nkaho biri hejuru mu kugira umubare w'abantu benshi bandura ndetse n'abitaba imana harimo igihugu cy'Ubushinwa ndetse n'Ubutaliyani ku munsi w'ejo nibwo twabonye imibare y'abantu bitaba imana mu gihugu cy'Ubutaliyani izamuka igaca ku gihugu cy'Ubushinwa tureba ku Bushinwa kuri kese y'Abashinwa yego ino ndwara abantu bamaze kwandura ni 8,967 imaze guhitana abantu 3,248 gusa ikiza bafite abantu benshi bari gukira 71 n'abajije 50 ni benshi bamaze gukira ino ndwara urumva ko ari benshi bariya nabo yahitanye hanyuma ku ruhande urubizi nti ndwara yatangiriye umujyi wa Wuhan mu ntara ya Hubei nibo barukongeze ushaka ba ko patient 0 cyangwa se murwayi nimero 0 niho yaturutse ni nabo benshi imibare ariko itangaje n'uburyo mu Butaliyani imibare y'abantu bahitanwa ino ndwara yamaze kuzamuka nyamara mu Bushinwa ho byatangiye kugabanyuka urabona ibintu biri normale rwose bari gufata ingamba nziza natwe tugomba no gushyira mu bikorwa rwose tureba mu Butaliyani bimeze bite mu Butaliyani abantu bapfa wenda abandura bo Ubushinwa baracyari hejuru twe turashaka kwibanda ku bantu ino ndwara ihitana tugeranye ibihugu byombi mu Butaliyani buri kuri 3,500 mu gihe Ubushinwa ni 3,248 urumva ko bamaze kuzamuka abataliyani rwego hejuru cyane yes imibare yo mu Butaliyani y'abapfa urukumva yuko yamaze kuzamuka ndetse bari kuzira icy'ubundi buriye bari kuzira abataliyani nkeka yuko bo bisamye basandaye cyane negligence yabo ya mbere nibakozeho twashyizeho campaign nkingi ntabwo dushaka kugwa mu gatebo kamwe n'ibindi bihugu wenda byatinze gufata ingamba ejo ndari umuntu w'umutaliyani avuga ati sinumva impamvu bababwira gukaraba mukabikinisha sinumva impamvu babwira kutajya mu ruhame mukabikinisha kuko ino ndwara muzayibona ntimurayibona twarayibonye navuganye n'umuntu uri mu gihugu cy'Ubushinwa tunareba message yiwe namubaza guko situation imeze n'umunyarwanda ari mu gihugu cy'Ubushinwa message yanyandikiye nabonye ari ngombwa kwisangiza abanyarwanda yagize ati message iragira ngo hano ibintu biragenda bisubira ku murongo
umubare muke w'abantu niwo uri kwandura mu gihe kiza amahoro araboneka ariko nyine leta ingamba yafashe ziracyakomeje yakomeje agira ati ubu coronavirus yugarije uburayi bwafashe namba ya mbere icyorezo kiri kwandura n'abantu benshi kikanica benshi urumva uri umuntu uri mu Bushinwa yego ati mugumye mwumvira inama ibigo by'ubuzima bibagira kuko hano ibyo byose biri kugerwaho kubera ubufatanye buhari mu baturage ndetse na leta mu kurwanya ikwirakwiza ry'icyorezo iyi ni message yampaye nk'umuntu uri kuri tele uri ahantu uhibereye yego uzi ibyo bakoresheje nabo bari gutungura no kubona iburayi biri kuzamuka impamvu nabo bari gutanga umusanzu wabo bakoresha yaba muvugana cyangwa icyaka kubwira icyo mugomba gukora ngiyo message ari nacyo dusabwa nk'abanyarwanda dugumye twumva inama tugirwa n'abaganga cyangwa se na ministeri y'ubuzima umunsi ku munsi igira ikivuga kuri ino ndwara ministeri y'ubuzima ihora itubwira ibyo tugomba gukora ihora itubwira ati nuramukanya uboneka wumvise ibimenyetso runaka ubashe kuhita wabitangaza ibyo byose tudafatanyije ntago twabigeraho imenyetso rero harimo guhinda umuriro yego umuriro kumva ufite umuriro hari ukumva urimo urakorora ndetse no guhumeka utari guhumeka neza uri kugira umunaniro ukabije uri gukorora uri kubabara mu muhogo uri kugira ibicurane ibyo byose n'umusonga kugira n'umusonga ndetse no guhumeka nabi ibyo bimenyetso niba ubonye ibimenyetso hamagara rimwe rimwe kana ariko nanone hari ibyo tugomba kwirinda kuri iyi ndwara kuko twakwirinda coronavirus yego kugira ngo twirinde tubashe gukumira iki cyorezo cya coronavirus cyugarije isi hari ibyo tugomba kuba twakora ikintu cya mbere indwara ya coronavirus yandura mu buryo gihuse cyane cyane niyo mpamvu rero tugomba kubanza tugakaraba intoki tukisukura umuntu ashobora kuvuga muri kumwe virusi ikaba yakugwa ku kiganza yego nawe ukaza gukwikora ku munwa ukaburagize niyo mpamvu dukangurirwa kurinda gukorora cyangwa se kwitsa mu ruhame kugira ngo tutagira abo twanduza no mu gihe bibaye ubashe gushyiraho akaboko cyangwa se ubashe kugira gutya ku buryo bitaza kugira gute gutarukira ku wundi mu gihe ubaye ufite iyi virus birinde gusuhuzanya no guhoberana gusuhuzanya ikiganza no guhoberana ikindi twirinde kujya mu ruhame twirinde ingendo za hato na hato zitari ngombwa ikindi niba ubonye ikibazo hamagara rimwe rimwe kane ikibazo ushobora kuba ukibonye cyangwa ukibonye ku wundi muntu ufite ibimenyetso ibyo byose nibyo dusabwa mu rwego rwo kwirinda ino ndwara ya COVID-19 dufatanyije ino ndwara tuzayihashya ibihugu byinshi byamaze gutangaza ko biri mu rugamba byatangiye intambara n'ino ndwara iritagaragara cyangwa se iri invisible yego rwose rero ndumva mwamaze kumva ingamba cyangwa se uburyo bwose dushobora kwirinda iki cyorezo cya coronavirus ndetse nuramuka wumva utangiye kurwara ihangane wishyire mu kato wowe ubwawe yego muhamagare hanyuma kubwire icyo ukora ngira ngo tugeze ku musozo cy'igano cya chance episode ya mbere y'uyu munsi kwa gatanu turaza kugaruka amasaha y'isaha 6 turaza kubagezaho amakuru mwibwira cyangwa se mwumva y'ibihuha ariko atariyo kuri ino ndwara hari uburyo bwo kuyivuramo cyangwa se ubundi buryo andi makuru mutazi nimuze kujya kure ya BTNT ko turaza kwibaha ku masaha y'isaha 6:40 Yes, reka mbashimire mwese twabanye muri anti-coronavirus campaign mbabwira ngo mukomeze gukurikira ibiganiro byiza BTN yabateguriye mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola mfatanyije na mugenzi wanjye Karera Kayura